Imani kola viradu tangaza tanua vimenyu kubiri ariki chonzimu kwimani shaka ari wa muririmbyi wacu dukunda yaravuze ngo mfite ibyiringiro mfite ubugingo mfite umugabane mu ijuru yaje afite ibyiri yambaye kwizera kandi kufite ibyiringiro yari yamaze kwakira kwizera kumuhesha kubona Imana ukunda Yesu atabonye bibutse ko Yesu namwe mutamubonye ngo mu buryo bw'amafoto ibi byose tuyatubona by'amafilime n'iby'abantu bakinnye ariko Yesu nta muntu muzi tumubona mu mwuka Paul ravuze ngo urwo rw'Imana yarunyereka ngo ndurura runyigiriye. Undi ravuga ngo yajya amababa mbangurutse nkagerayo. Nukuvuga ko tubona Yesu mu mwuka tukamukunda mu mwuka. Umwuka wari afite uruhare runini cyane rwo gutuma dukunda Yesu tutabonye. Urumva ari umugaragu w'Aburahamu nawe yamuhaye ifeza kwizera amahane n'umuringa ibyiringiro umukobwa ava mu byimbo. Kandi mwibuke ko uyu mugaragu w'Aburahamu ntago ari we wisabiraga umugeni. Ahubwo yasobanuye ubwiza bw'Aburahamu n'umutungo wa Aburahamu avugana Isaka amusobanuye umukobwa byumva nk'ejo bageze mu rugo umukobwa ntiyaragifite gahunda zo kuvuga ngo nyirasenye ngo se wabo bakurubi bamwe muri mwebwe muzi ko umuntu akizwaga bakamuseka bakamuhurwa amenyo bakavuga ati warasaze wagiye mu basazi nawe nkande ariko byaga bitewe n'iki byabaga bitewe n'uko yabaga afite ibyiringiro bizima yabaga yizeye Imana yabaga yizeye imbaraga z'Imana aziko Imana ishobora ibintu byose ubwo rero byatumaga umurokore akizwa ntamwazwe nabyo ugakizwa ntibigutere isoni ugakizwa ukumva niwe wabu rwamenye ku musozi ukumva wakijijwe byaga bitewe n'iki ni umwuka wera wabaga waje gukundisha Kristo utigeze ubona utanazi kweya yajanwe ingoga nanyuko nikonza famwisi bene data nshutuze umusaraba rero ndagira ngo mbabwire ngo umwuka wera niwe utwemeza ko ijuru rihari wa muri imbyese avuga ngo twemezwa n'iki ko tuzajya mu ijuru n'umwuka w'Imana ibyiringiro byose twabihabwa nande ngo n'umwuka w'Imana yerekana uruhare rw'umwuka w'Imana muri ibi byiringiro bizima dufite reka rero mbabwire ngo Rebeka yakomeje kujyana n'uyu mugaragu w'Aburahamu kandi atazi umuhungu yabwiwe amagambo n'umugaragu w'Aburahamu umwuka wera niwo utwemeza ko tuzagira mu ijuru niwo uba mwitorero mu kimo cya Kristo niwo urambagiza umugeni afatanya n'abakozi b'Imana amagambo batubwira indirimbo muririmba ibyo twigisha bifatanya n'umwuka wera bigatsinda bisi bakemera ijuru batarizi bakemera Yesu batamuzi nta naho bamubonye nta n'ifoto yihari ibyo ngibyo niko bimeze rero mvuga rero uburyo ki umwuka wera afite akamaro mu kudufasha mu buru rugendo ariko urebye Rebeka uko byamugendekeye yakomeje kujyana na wa mugaragu wa Aburahamu bagenda baganira inzira yose umwuka wera atumara irungu mu rugendo umwuka wera araduhumuriza akatumara agahinda akadusengera akadusabira baragendanye ngo bageze ngo hafi yaho Isaka yari ku musozi ari gusenga umukobwa abaza umugaragu w'Aburahamu ati mutuye guhura ninde ati ndatabuja ahita yitwikira mu maso icyo nshaka kubaza ni iki rero ninde watumye Rebeka abaza ngo tugiye guhura ninde no kuvuga ngo yari afite amatsiko yari amutegereje umuhungu atazi umuhungu atigeze kubona noneho ngo uwo mugabo witwa umuhungu witwa Isaka ngo azana ngo Rebeka mu ihema rya nyina yapfushije karamurongora umugore we ngo amara agahinda yatewe na nyina wari warapfuye ngo aramukundwa akazahinda ku mugore we ibisobanura ukuntu Kristo afite amatsiko yo kwishyira itorero naryo kuba ariko rimeze naryo rimeze gutyo uko imuhoga yari yifashe yifuza kugenda guhura na Isaka atabonye
yagendaga aganirizwa n'umwuka, aganirizwa na mugaragu wa Aburahamu, atasagute ninde, akagenda yikanga ati wasanga ari uyu. Akikintangaza nuko yamenye umugabo we atayigeze amubona, yumva umutima we uramubwira ngo uyu niwe. Niko abera bazazuka Yesu aje, niko abantu bazahindurwa Yesu aje, nukuri Yesu tuzamubona tumumenye, ntituzamwitiranya. Niyo mpamvu rero umugeni wa Yesu akwiye guhora amufitiye amatsiko, amukumbuye, amushaka, ari ibyo yibwira byonyine, kuko ari byo byiringiro bizima dufite. Bene Data, nshuti z'umusaraba, rero turamutse twarabanye n'Imana muri ubu buzima, ikaduha bigatuye dushima byose tuziranyeho, hanyuma ijuru Yesu yaza ntituzige mu ijuru, itorero ryazamuka tugasigara, abera bazuka tugasigara mu gitaka, tuba duteye agahinda, tubabaje, Satani akaducunaguza, akadukubita mu gihe cy'akababaro gakomeye kazakurikira kuza kwa Yesu bwa kabiri. Reka mbinginge, nshuti z'umusaraba, bene Data, duharanire kuzajya mu ijuru, ureke ibyiringiro byawe bibijuru, ureke impamvu yo kuwo kwawe ibijuru, ureke impamvu yo gusiza kwawe bihinduka ijuru, ureke impamvu yo gukorera Imana kwawe bihinduka ijuru, kuko utagiye mu ijuru wawe warahombye, ibyo waraboneye muri uru rugendo cyangwa se muri uku kwizera kwawe byaba ari impfabusa. Turamukiza, tuzamuririmbira twese, uri Imana ikira ukamuri byose, ubu inamutugira, uri Imana ikira ukamuri byose, ubu inamutugira, uri Imana ikira ukamuri byose, ubu inamutugira, ubu ntegere kandi mwihanganye kuzasobanukirwa byose, mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane komera, fite ibyiringiro bidasaza, haleluya, fite ibyiringiro fite umugabane, haleluya.